Oya, nta mukobwa uri mu irushanwa unteye ubwoba kubera ko narijemo mbizi ko nzahuriramo n'abakobwa benshi beza bashoboye ariko ntago mfite ubwoba kubera ko ndiyizeye nizeye umushinga wanjye ndiyizeye muri rusange yego ibyo ngibyo ntago byabura n'ubwa mbere nari ngiye kuri imbere ya kamera bari ku recordinga naravugaga nagera hagati nkategwa bagakuraho bakambwira yongera utangire ubundi natangiye gukurikirana cyane ibya Miss Rwanda hatorwa Nyampinga Jolly hanyuma ariko natangiye kubikurikirana ubwo nabonaga Iradukunda Elsa amubaye Twishimiye kwakira Mugabekazi Asuma numwe mu bakobwa 37 bari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda ese abakobwa 20 bazajya mu mwiherero tuzabona kuri 6 z'ukwezi kwa gatatu nyaboneka aho uri nizere ko ukomeje gutora umukobwa ushyigikiye uyu mukobwa afite imyaka 21 ahagarariye intara y'Iburasirazuba ariko muri Miss Rwanda afite numero 17 cyuganira rero nawe ku buzima bwe kwinjira muri Miss Rwanda ese afite icyizere cyo ko yakwegukana ikamba Mugabekazi Asuma to wayikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Umeze neza? Meze neza cyane, meze neza. Irushanwa rya Miss Rwanda rifungura amarembo ku bakobwa benshi. Kenshi ugasanga ari umukobwa akubwira ko atari inshuro nyinshi cyane yagiye ajya mu biganiro n'itangazamakuru. Iki nawe ni cyo kiganiro cya mbere ujyanye n'itangazamakuru? Oh yego, ni ikiganiro cya mbere ngiranye n'itangazamakuru. Ariko mu busanzwe ari byo agiye gukora nko mu gushakisha akazi ibyo nibyo ku ruhande. Ibyo byo umuntu arabikora ariko kubera ko utari kumwe n'abanyamakuru uri gushaka akazi uri kumva ko biba bitandukanye ariko ndabikora ariko iki ngiki n'abanyamakuru n'ubwa mbere nikoze akenshi icyo mu kazi cyo baba gusaba kriteria kuvuga izi ndimi zinizi n'ibindi Asuma uri guhatana uri mu bakobwa 37 batana kuva 20 bazajya mu mwiherero yego reka tubanze dusubire inyuma ho gato yego kwitabira amarushanwa y'ubwiza kuri wowe byaje gute ni ibintu wakuze ukunda oya ubundi kwitabira rino rushanwa byanjemo kubera ko numvishe ko hari umusanzu ngomba kugirira igihugu cyanjye cyo ni icya mbere uwo musanzu rero numvishe nta handi ngomba kuwucisha ngomba kubanza nkashaka uburyo nateza igihugu cyanjye imbere ariko nkagiteza imbere mu buryo nanjye ngaragaza ibyo mfite mu gihugu cyose abantu benshi bakamenya yaba ari njye nkabigiramo uruhare kandi n'abanyarwanda muri rusange bakagira uruhare twese tugateza imbere igihugu cyacu kandi ikindi nari nifitiye icyizere cy'uko ngomba kubikora so kuza muri Nyampinga rero mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda nabitekerejeho kubera ko nshaka kugira umusanzu nanga ku gihugu cyanjye wabitekerejeho ariko kenshi ikintu umuntu yemeje hari fondation abanza gutegura akabanza kwiga akabanza kugisha inama muzima musanzwe wakurikiranye nyahe masomo wize ibiki amasomo nize ubu ngubu niga amasomo ajyanye na hospitality management muri University of Tourism Technology and Business Studies ariyo bita UTB ibyo ngibyo rero bizamfasha cyane kubera ko n'ubundi umushinga wanjye cyane cyane ibyo nize nibyo bizamfasha gushyira umushinga wanjye mu bikorwa mashuri yisumbuye wize iki mu mashuri yisumbuye nize ibintu bitandukanye nibyo cyane niga ubungubu kuko mu mashuri yisumbuye nize imibare ubutabire ndetse n'ibinyabuzima MCB imibare ariyo math biology na chemistry MCB
wagize muri kaminuza ariko wiga ibijyanye n'ubukerarugendo byaje gute? Ikintu cyatumye cyane mpindura ni ukubera ko nabonye ko industry ya tourism iri gutera imbere, kandi ikindi cyatumye mbyiga ni ukubera ko akenshi bifungura inzira, kandi ubu ngubu ikintu kigezweho ni imyuga. Rero numvise ari byo nakagombye gukomeza kwiga kugira ngo nige ibyo nize muri secondaire. Hari abandi banyaminga bareberagaho ukavuga uti nanjye kanzatere ikirenge muke. Nkiri muto ntago natekerezaga cyane ko najya mu marushanwa y'ubwiza, ariko maze gukura ngize imyaka nka 16-5 nibwo natangiye kubona amarushanwa y'ubwiza mu Rwanda agenda atera imbere, kandi uryegukanye ndetse n'abarigiyemo bikagira akamaro kenshi bibagirira, bikabungura ikintu kirekire mu buzima bwabo, ubuzima bwabo burahinduka, babona opportunities nyinshi. Rero nanjye natangiye kumva bikunze nkazajya numva nabikora, niyo mpamvu nanjye naryitabiriye. Uravuga ko ku myaka 16 kuzamara nibwo atangiye gukurikirana ibijyanye n'amarushanwa y'ubwiza Miss Rwanda. Hari abanyaminga barereragaho ukavuga uti ku ngoma ya kanaka ndakurikiranye ibyo yakoze, ndavuga nanjye wenda wakita rushanwa nabasha kwirukana ikamba, nazagira icyo fasha sosiyete ni bande? Yego, ubundi natangiye gukurikirana cyane ibya Miss Rwanda hatorwa Nyampinga Jolly, hanyuma ariko natangiye kubikurikirana ubwo nabonaga Iradukunda Elsa amubaye. So ibyo yakoze rero bigenda binyinspiringa nko kujya kuvuza abarwayi bafite ikibazo cy'ishaza mu maso. Numva nanjye hari ikintu kije ku mutima wanjye, ndavuga ati kubera iki nanjye ntabikora? Icyo niyumvamo nta kigaragaza ku Banyarwanda, kikaneza imbere kandi kiganateza n'imbere igihugu muri rusange. Yego. Asuma, ubwo twavuga ko Elsa ariwe watumye witabira Miss Rwanda? No, ntago ari we. Ibyo yakoze nibyo byatumye cyane numva nanjye hari icyo nagaragaza. Ushira umurego mu kwitabira Miss Rwanda? Yego. Umunsi rero waganirije famiye yawe ukabwira ko ugiye kwiyandikisha muri Miss Rwanda, babyakiriye gute? Ntago nabibaganirije njya kubijyamo, ariko nabiganiriye na murumuna wanjye, ndavuga ndeka mbikore, aravuga bikore. Ariko ikintu cyari cyatumye akenshi ntabibabwira, twari turi abakobwa benshi twitabiriye irushanwa, ndavuga bino bintu turi benshi ntabwo nahita mbivuga bazanserereza, ariko ku munsi wo gutorana abakobwa bari bukomeze narabibabwiye. Yego, kandi babyakiriye neza. Nabibwiye mama arambwira ati okay, reka dutegereze ibisubizo, ariko nyine yarababaye kubera ko ntabimubwiye, ati kuki utabimbwiye ngo tugutegure neza, ubu ibintu wakoze ni byiza kubyo uri bugutore. Ndamubwira ni byiza, murumuna wanjye avuga ni byiza, dutegereza rero ibisubizo by'uko biri bugende nyine by'abakobwa bari buhitemo. Byasabaga kwifata amashusho uvuga usubiza ibibazo bitanu mwari mwoherejwe kuri email. Byarakoroheye kugira ngo ujye imbere ya kamera usubize ibyo bibazo, byari bimeze bite? Ibibazo batwoherereje byari ibibazo, ntabwo byari bikomeye cyane, kubera ko ubundi mbere icyakomeraga ni ukujya imbere y'abajaji bakakubaza, ariko icyo gihe bari babitwohereje kuri email, warabyize ubisubiramo igihe kinini, then kujya imbere ya kamera ntabwo byagombye kunkomerera kubera ko nari narabisubiyemo kenshi. Narabyize aho nabaga nicaye nabisubiragamo nkabireba, wenda icyangoye ni ukujya imbere ya kamera bakabikodinga, ariko ntabwo cyane byangoye kubera ko nari narabyize. Nibafashe nk'ikiganiro kimwe bagasiba ikindi bagasiba kugeza ubwo wonye produit washakaga? Ibyo ngibyo ntabwo byabura, n'ubwa mbere nari ngiye kuri imbere ya kamera bari kuyikodinga, naravugaga nagera hagati nkategwa bagakuraho bakambwira ngo utangire, kubera ko bitari byemewe kweditinga. Narabikoze bagakuraho, ariko ntago nakoze ibiganiro byinshi cyane basiba. Narabikoze ni nk'inshuro nka zingahe nabyishe, nk'eshatu enye, ya gatanu narabikoze, recording irarangira. Mwohereza amashusho? Yego. Ku rubuga bari babahaye? Yego. Wari ufite icyizere cy'uko mu bakobwa 413 uzaboneka muri mubo akanama nkemurampaka kazafata? Yego, nari mfite icyizere kubera ko ibyo bari bansabye byose gukora narabikoze, ifoto yujuje ubuziranenge bari bansabye nari nayifashe,
video yuzujubiziranenge nari nayifashe gusubiza nari nasubije ibyo nabajijwe neza kandi cyane nari mfite icyizere cyuko bazamfata. Ese hari umuntu iwanyu muri famiye uri kabiri mu Rwanda? Oya ntawe. Ubaye wambe? Yego. Uciye agahigo? Yego. Ubundi se mu busanzwe mu Rwanda uyifata ute? Irusha kuyitabira. Yego. Uyizi iki? Yego, irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ubundi uburyo ndifata ni platform nini ku mwana w'umukobwa. Buri muntu wese wayitabiriye akagera mu majonjora y'ibanze abafite amahirwe menshi atandukanye mu buzima bwe. Hari ababona ama scholarship y'ishuri, hari n'ababona akazi kubera ko baryitabiriye. Ni irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda ndifata nk'ikintu cya mbere mu Rwanda ushobora kuba wanyuraho kugira ngo witeze imbere kandi ugaragaze n'icyo ushoboye ku Banyarwanda. Kuba kuri inshuro irushanwa bitewe na COVID barahisemo ko riba ariko hifashishijwe ikoranabuhanga, wabyakiriye ute? Nabyakiriye neza. Icya mbere cyo, hari interuro nkunda cyane ivuga ko intore ahari hose yishakira inzira. Rero narabishimye cyane kubera ko abaritegura ari bo Rwanda Inspiration Backup bavuze bati ntago twasigara inyuma ngo irushanwa ry'uno mwaka rihagarare, ahubwo reka turebe icyo twakora. Narabishimye kubera ko batahagaze, ahubwo bashatse inzira yo kubikoramo, bagahitamo ko twabikora mu ikoranabuhanga, uburyo bw'ikoranabuhanga nyine. Narabyishimiye cyane kubera ko ni n'amahirwe kuko nanjye naryitabiriye. Ni ku nshuro ya mbere iyo umuntu arabashije kureba ku matora yo kuri internet no kuri SNS buri ku mwanya wa karindwi cyangwa se uwa munani niba nibeshye. Mu bakobwa bose muhatanye muri nonsutuna n'abarindwi, ninde muziranye? Mfitemo umwe w'inshuti yanjye witwa Kaliza Hope, ariko ni inshuti ubwo ni inshuti yanjye, ni inshuti yanjye bitari cyane ariko ni inshuti yanjye. Yego. Ni inshuti ubwo gutu mwahuye igihe cyose mwahuriye ku bikinyine byaguye ubushuti bwanyu? Ubushuti bwacu ni inshuti yanjye, nahujwe nawe n'izindi inshuti ze, so natwe tuba inshuti, ntabwo turi inshuti cyane ariko turi inshuti. Mwariganye? Oya. Mwahuriye mu biki? Ni ubushuti busanzwe bwo kwa mumenyanye? Yego, nyine twamenyanye kubera inshuti zanjye, nta kintu kivuga navuga ko kiri precise twahuriyeho. Yego. Iyo urebye rero ku matora, yego, ukitegereza buri mukobwa wese uhatanyemo ibyo yize na gahunda afite n'umushinga we n'ibiki, nta mukobwa muri bo uguteye ubwoba? Oya, nta mukobwa uri mu irushanwa unteye ubwoba, kubera ko narijemo mbizi ko nzahuriramo n'abakobwa benshi beza bashoboye, ariko ntabwo mfite ubwoba kubera ko ndiyizeye, nizeye umushinga wanjye, ndizeye muri rusange. Yego. Reka dukomeze gato ku mushinga uvuze. Ni umushinga ubona uzagira ikimarira sosiyete, uravuga kuki? Umushinga wanjye uzagira ikimarira sosiyete cyane kubera ko nawuhisemo narabanje kureba ikibazo rusange dufite. Umushinga wanjye ubundi mu rurimi rw'Icyongereza nawise Digital Womenpreneurship, uzaba uvuga ku nzibanda cyane ku bagore n'abakobwa bakora ubucuruzi, ariko bakaba bakibukora mu buryo navuga ko buri analog bwataye igihe. Nk'urugero naguha, wenda ni urugero nafata, wenda nk'abagore n'abakobwa wenda bashobora kuba bafite business yo kudoda, badoda imyenda cyangwa se iki, ariko akaba akibikorera mu gace atuyemo, yumva ko nyine naho ngaho agomba gukorera. Afite imashini, ariko imashini imuvuna ibirenge, umugongo, kandi hari izindi mashini yakabaye kuba akoresha zifite umusaruro wiyongereye ku zo akoresha, zitwara igihe gito mu kudoda kandi zikaba zanamworohereza mu buzima busanzwe. Urwo rugero rero nari nguhaye, wenda nk'uwo muntu icyo wamufasha ni ukumufasha ukamubwira wahindura imashini ugakoresha iyi ngiyi kuko ishobora kongerera umusaruro ikakorohereza. Ikindi kandi niba ukora business ukadoda akarisiye ni byiza, ariko ukamubwira ko no kubishyira ku mbuga nkoranyambaga ari byiza. Niba udoda ukaba ufite muri karitsiye barabikunze, kubera icyo utabishyira ku mbuga nkoranyambaga bikarebwa n'abantu benshi, abo bantu benshi ukabasha
kongera uburyo ubonamo abakiriya muri rusange biramufasha we ku giti cye bifasha igihugu mu buryo bujyanye n'imisoro ndetse n'ikoranabuhanga n'iterambere biriyongera ku muturage kandi bifasha igihugu cyane ndetse nawe ubwe ku giti cye yiteza imbere yego umushinga mwiza uravuga ko bakoga bose muhatanye n'umwe uguteye ubwoba nawe nibihe ibintu nka bitatu ushingira uvuga ko ukwiye kwegukana ikamba urakoze yego ikintu cy'ambere nshingiraho wenda mvuga ko ngomba kwegukana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2021 icy'ambere cyo ndiyizeye cyane uburyo nzagaragaza mu mushinga wanje uburyo nzavugana n'abazaba bawumbajije aribo ba judges icyo ni icy'ambere ikindi cy'akabiri uburyo nateguyemo irushanwa wenda umushinga cyane cyane niwe uguhesha kuba ugomba kuba Nyampinga mwiza kuko bareba umuntu ufite umushinga uzagira akamara igihugu umushinga wanjye rero ndawizeye cyane ikindi kandi icyambere nizeye nuko nzabikora kubera ko Imana ibishaka ko nzaba Nyampinga w'u Rwanda ubwo uvuzemo kuba ufite icyizere kuba umushinga wawe witezeho kuzemerwa na kanama nyemberamaka cya gatatu nizeye ko Imana izabikora Imana izabikora asuma mu buzima muri Miss Rwanda yego kimwe mu bicambere bitaho harimo ubwenge bita ku bwenge ubwiza n'umuco yego reka tugaruke gato ku muco yego nawe nka Nyampinga yurebye yumva ikintu bavuga ngo ni igishego ko ugifata gute ntago ibishego ubundi ntago ngewe mbasha gufata iryo jambo neza mu Kinyarwanda ngo menye ngo risobanuye iki niyo mpamvu ntazi wenda ntashobora kuba nasobanura ngo mvuge ngo iri jambo ni igishego iri ngiri ntago ari igishego ariko nkuko tubizi hari amagambo mu muco nyarwanda abagaragaza kugira ikinyabupfura ufite umuco hari n'andi magambo agaragaza ko nta muco ufite nta kinyabupfura nta ndangagaciro mbese ukagaragaza ko utari umunyarwanda mu buryo uvuzemo ayo magambo rero na hari amagambo ari mabi nyine agaragaza ko nta kinyabupfura ufite sinzi niba ariyo bita ibishegu ariko ku giti cyanjye ntago nzi ngo igishegu muri rusange ni iki ariko hari amagambo atari meza hari n'ari meza yubaye gukoreshwa nadakwiye gukoreshwa mu buzima nawe ndeba nabonye ko uri mu gatatu kaminuza uri uri hafi kurangiza ku myaka 21 yego wabigenje uti ku myaka cyari mike kugiye gusoza na kaminuza nta mbaraga nyinshi nakoresheje ariko nize natangiye kwiga ndi mutoya ikindi nashyize cyane umutima ndetse n'ubwenge bwanjye ku masomo ntago nigeze nita ku kindi kintu cyandangaza ku ruhande kuko ntago nigeze nsibira mu ishuri so rero nakurikiranye amasomo ndavuga nize ndi mutoya ngomba kurangiza ndi mutoya nkabera urugero bagenzi banjye wenda bavuga ko bidashoboka ariko nkabereka ko bishoboka niba naratangiye kwiga mfite imyaka 6 nkabandanje university mfite 21 ni ukuvuga ko ibintu byose birashoboka hari n'uwarangiza afite mike kurusha iyo mfite ngewe rero na icyo ibanga wenda navuga ko nakoresheje cyane no kwita ku masomo cyane nta kindi kintu kigeze kindangaza ku ruhande nise ku masomo kugeza ubwo ubu ngubu nenda kuraya kuyarangiza yego usanzwe ariko uri numukozi muri Yego Caps uri numunyeshuri ibi bintu bihuza gute akazi n'ishuri ndabihuza kubera ko ishuri riba rifite amasaha yaryo n'akazi kaba gafite amasaha yako rero mbasha kubihuza cyane kuko niga mu gitondo hari n'igihe kubera akazi tukora mu buryo bw'amashift mbafite shift inyemerera kwiga rero ndabihuza cyane nta kindi kintu mfite kindangaza nkurikira amasomo yarangiza nkakurikira akazi kandi byose mbikora neza yego muri Yego Caps bakimara kumenya kuri Miss Rwanda babyakiriye gute ku kazi bakimara kubimenya umunsi batangarijeho abatsinze nibwo uwa mbere yarebye ku rutonde abonaho izina ryanjye arabanza arambaza ni wowe cyangwa n'undi muntu ndavuga ni njyewe arebye amafoto abona ni njyewe ahita abishyira mu magurupe yo ku kazi barambwira congratulations tukuri inyuma barabyakiriye neza bari kugufasha iki mazemo umwaka urenga nkora ntago nzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda ariko nkora customer care executive agent
Nibyanye no kwita ku bakiriya b'ikigo? Yego cyane. Yego. Mazemo imyaka ingana? Umwe urenga. Reka dufata urugero ko uyu munsi wegukanye ikamba. Yego. Ni nabyo ushaka wanagaragaje iri mitatu ushingira uvuga ko ukwiyikamba. Yego. Ako kazi wagasezera ugakomezanya n'ibya Miss Rwanda? Yego, nagasezera kubera ko uba ufashe izindi nshingano zitandukanye. Ntago nabona amasaha yo kujya ku kazi, ngo mbone n'amasaha yo kwiga ndetse nayo gukora izo nshingano. Rero ugomba kureka kimwe ugakomeza ikindi, ari nacyo cyatumye Abanyarwanda barenga miliyoni 12 baguha amahirwe bakavuga ati reka tumuhe amahirwe tugaragarize icyo ashoboye. Ni cyemezo ariko cyakorohera gufata? Byakoroha kubera ko nabo baba babibona wegukanye ikamba. Ntago nabo baba babibona ko bitashoboka kubihuza n'ishuri, ishuri, akazi na gahunda zawe, ntago byakunda. Muri gahunda ufite iyo ibashe kwicara ukareba amakamba yose azatangwa n'ibindi bihembo, wihikize uravuga uti nzakuko nshobora kose ngire ikamba na rimwe na hanamwe ubwo tugeze ku mihigo yawe? Yego cyane cyane. Hazatangwamo ibihembo byinshi, amakamba agera ku 9, rimwe muri ibyo ni iryanjye. Ntabwo nzi ukuntu bizagenda, ariko nanjye ngomba gukora uko nshoboye kose n'imbaraga zanjye nzaryegukana. Ni ukuvuga ngo umuhigo ufite muri Miss Rwanda ni uko ukuramo ikamba rimwe? Ngomba kurikuramo. Icyangombwa ikiri hejuru y'ikindi ni ukwambara ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda, ari naryo umuntu akenshi aba agiye ari gushaka, ariko nayo yandi ngomba kujyamo iryo negukana. Byanga byakunda. Reka tuganire mu buzima busanzwe. Uracyari muturu urubyiruko, ugifata umwanya wo kumva umuziki? Ndawufata, ndayumva cyane. Muri ino minsi uri gukunda uwuhe muhanzi? Ntabwo ngira umuhanzi nkunda, wenda kuvuga ngo runaka. Iyo kenshi numvishe indirimbo ntitaye ngo ninde wayiririmbye, ndayikunda. Tubwire nk'indirimbo muri ino minsi iri kugaruka kuri playlist yawe. Ntabwo imwe ibaho, hari indirimbo nyinshi. Inyarwanda se cyangwa? Duhitemo mu Rwanda, wende nka top 5. Inyarwanda zo numva cyane. Ntabwo nkunda indirimbo, hari indirimbo itajya iva mu ndirimbo numva. Hari indirimbo yitwa Uwo Mwana Niwe Mahoro y'Ikinyarwanda ya kera, ariko ndayikunda cyane. Wayikundishiwe n'iki tutararenga aho ngaho? Nkunda uburyo iririmbitsemo, amagambo arimo numvisha ari amagambo meza, na melodi yayo ni nziza. Narayikunze really, nayikunda na melodi yayo ndayikunda. Nta muntu wayigutuye? Oya, nayumvaga mu bukwe nkumva ni nziza cyane, ndayikunda. Kuva icyo gihe na n'uyu munsi. Yego. Noneho muri kino gihe muri bano bahanzi bari gusoma indirimbo, ni iyi ndirimbo uvuga uti iyi ngiyi ntabwo iri kuva mu matwi? Oya, ntayo mfite. Indirimbo akenshi ntabwo ngiye mparara indirimbo. Iyo nyigezeho nkayikunda ndayumva, ntabwo njya mparara indirimbo ngo mvuge ngo ndumva iyi niyi. Ariko mba mfite wenda ni urugero, niba ngiye kuri YouTube haba hariho ama playlist, rero ugahe uhisemo imwe akenshi bitewe na genre y'indirimbo wumva baguha playlist. Ndazumva zose rero. Yego. Ujya ureba filimi? Ndazireba cyane. Muri ino minsi warebye nk'izihe filimi muri kino gihe cya lockdown? Ntabwo muri lockdown kubera ko twarigaga online, twarakoraga, ntabwo narebye filime cyane, ariko ndazireba. Niyo naba ndi kwiga, niyo naba ndi gukora mu masaha ndi free, ndazireba. Ntabwo mpitamo ngo nuko uno munsi ntakoze, niyo mvuye ku kazi numva meze neza mu mutwe ndayireba, ndazireba. Muri iki gihe uri kureba iyihe? Ntabwo nkunda amafilime ariya y'amaseri, ndeba amafilime arangira inshuro nyinshi. Tubwiremo nibura nk'ebyiri wenda uherutse kureba. Filime mperutse kureba ebyiri. Iya mbere yitwa gute, indi yitwa gute? Hariyo narebye, ntabwo ari seri, ifite ibice birangira. Hariyo narebye yitwa Inmate. Hari n'indi narebye yitwa Parameter. Mu bitabo byose wasomye, ni iki gitabo wakunze kubera iki? Ntabwo nkunda gusoma ibitabo. Nsoma inkuru kuri website, ariko ntabwo nkunda gusoma ibitabo. Ubwo hobi zawe ni ukureba filimi, ni ugukurikirana amasomo? Ego, ndabireba. Ndeba indirimbo, movies, nkunda na football cyane, ndayireba cyane.
wabashije kwikinaho ukiri mashuri isomo nago nayikinye ariko ndayikurikirana cyane buri munsi umunsi ku munsi urukundo ruva ku kiri ba football sinzo ukuntu byaje nabyisanze muri ko ndayikunda cyangwa wenda uwo muri family hari umuntu wakinye umupira oya nawe nta muntu wayikinye ariko ndayikunda Asuma turasoje ikiganiro uyu mwanya rero nuwawe kugira ngo ibitse wa muntu ari kwishye kino kiganiro kuri Nyarwanda TV gukomeza kugutora muri Miss Rwanda murakoze mwakoze gukurikira ikiganiro cyanjye amazina yanjye nitwa Mugabekazi Asuma rimwe rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda niyamamarije mu burasirazuba bw'u Rwanda kuntora yuciye kuri SMS no kwandika ijambo Miss ugasiga kanya ukandika 17 ukohereza kuri 15 25 kuntora online nabyo uca kuri website yigihe.com ukareba ahatorerwa Nyampinga w'u Rwanda uzatorwa mu no mwaka ukareba umwanya ngezeho ugakora ahanditse tora ubumbashije kumpa amahirwe kumpa amahirwe rero nkuko nabivuze mu mushinga wanjye zateza imbere abagore n'abakobwa bakora ubucuruzi ariko bakaba babukora mu buryo butagezweho nzabafasha kubereka uburyo babukora bugezweho kandi bakongera umusaruro wabo ikindi kandi mfite ni ubukangurambaga nzakora naramuka mbaye Nyampinga w'u Rwanda cyangwa ntamubaye hari ubukangurambaga numva nifuza kugeza ku banyarwanda muri rusange numva kubera ko tugomba gusigasira umuco wacu nyarwanda nk'abanyarwanda muri rusange ndashaka kuzagira uruhare nanjye mu gukomeza kusigasira ngira abana batoya biga mu mashuri abanza yisumbuye nabiga muri maternelle ko ururimi rwacu rw'ikinyarwanda ari rwiza gukomeza kurusigasira ari byiza kandi bizakomeza gushikana bizakomeza umuco wacu mu Rwanda ndetse no gukomeza kuwerekana mu mahanga Asuma byagize cyane kuganira nawe ariko ntabwo nagenda nakubajije intara wese azubona nabwo iheruka kugira umukobwa utwara ikamba mu Rwanda yego ni wowe ni njye cyane banyizere ni njyewe uzahagarira iburasirazuba abanyampinga w'u Rwanda nyuma y'igihe giciye ubinyujije mu bizakora bitandukanye watubwiye mu kiganiro yego Asuma wakoze cyane.